tugushimiye yuko ibyaha byacu wabyikoreye, ukabibambanwa ku giti, wowe utarigeze gukora icyaha na kimwe. Mwami, turinginze cyane kugira ngo uduhe kukureba, turebe ubyikorera, turebe ubihanirwa Mwami, kandi imitima yacu irusheho guhumurirwa n'ubuntu bwawe, irusheho kugira amahoro, irusheho guza mu murimo wakoreye ku musaraba. Mwami, turinginze cyane kugira ngo kuri uyu mugoroba ufungure amaso yacu, utwereke mu byanditswe byera, ubashe Mwami kudusobanurira uburyo rwose wahaniwe ibyaha byacu ndetse n'iby'abazakwizera bose, kugira ngo dusigare dufitanye. Urakoze kuko uri umunyamibabaro, imibabaro yacu. Mwami, dusabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Bavandimwe, ngiye gusoma cyangwa se no kuririmba indirimbo ya 243 ivuga ngo umunyamibabaro. 243 mu ndirimbo zibanza, mureke dufatanye kuyirebaho, turebe amagambo ayirimo. Nizi asa y'umwana w'Uwiteka tumushime n'umukiza yemeye guhemurwa no gushinyagurirwa apfira abanyabyaha tumushime n'umukiza twatsinzwe n'urubanza we nta kibi yakoze yatubereye incungu tumushime n'umukiza abambwe yarangije ibyo kuducungura ati birarangiye tumushime n'umukiza avuye mu gituro ajya mu ijuraribo yicaranye n'Imana tumushime n'umukiza kandi ubwo azagaruka ngo atujyane mu ijuru tuzaririmba tuti tumushime n'umukiza. Bavandimwe, kuri uyu mugoroba reka dusome ibyanditswe byera, turiga inyigisho ivuga yuko i Getsemani ari urwengero rw'ibyaha byacu. Ayo magambo turaza kuyasobanukirwa. Ndasoma ibyanditswe bibiri, ndasoma ikiri muri Yesaya 63 ku murongo waho wa kabiri ndetse n'uwa gatatu, ariko reka mpere ku wa mbere ngeze ku wa gatatu. Bavandimwe, ibyaha by'abazizera byose uko bingana, Yesu yarabyikoreye, we nta cyaha na kimwe yigeze akora. Byose byinjiye mu mubiri we arabihanirwa hadasigaye na kimwe. Nimba hari umuntu wibwira ko Yesu yishyura igice,
yabyihaniwe byose hadasigaye na kimwe. Yikoreye ibyaha byababayeho kuva isi yaremwa, kandi yarazi umubare w'abo bantu bagomba kubaho n'uwagomba kubyikorera. Byose arabyikorera, arabihanirwa cyangwa se arabitwara, byose abitwara ku giti. Ibyo byaha byari biremereye cyane kurenza uko twafata nk'inzu tukayikorera, inzu ya toni tukayikorera umuntu, inzu ya cyangwa se amabuye amatoni n'amatoni tukabikorera umuntu. Mu byimagine umuntu yabyikoreye ukuntu yaba ameze, ariko ibyo ni ubusa, byo bimeze nk'ibaba ugereranyije n'uburemere ibyaha byari bifite Yesu yikoreye. Ibyo byaha byaramuremereye cyane, bikomeye, by'indenga kamere, ndetse byamuteye agahinda gakomeye katigeze kubaho, utageranya turaza kubireba mu byanditswe byera. Yaremerewe cyane no kubona igihembo cy'icyaha kiri imbere ye, aricyo rupfu. Si uko yari atinye gupfa k'umubiri, ahubwo gutandukana n'Imana, kuko birivuga ko igihembo cy'icyaha ari urupfu. Ibyo byose rero yarabyikoreye kandi yarabirebaga. Ikindi, ibi yabyikoreye wenyine, abandi bose bo mu isi nta kintu bari bikoreye, niwe wenyine. Waba wakora ikintu cy'ukuriho wenyine, ujya gukunda kwibaza ati se bari yabo? Yarabyikoreye wenyine. Ibihano byose byo ku isi umuntu yabasha kubikora kandi akanabyihangane, nyamara ku isi nta muntu wabasha kwihanganira uburemere bw'icyaha. Reka turebe bariya bitwa barambo, mujya muri ayo mafilimi bakikongo, bariya bantu mubona bamajeya, ukabona bakwikorera ibintu. Nta n'umwe ufite ubushobozi bwo kuba yakwikorera ibyaha by'abantu babiri ngo yikorere ibyiwe n'iby'undi, ndetse n'ibye n'ibyawe ntubashije kubyikorera. Nk'uko abenzi benga ibitoki cyangwa se inzabibu, ubundi abenga bafata ibyo bitoki cyangwa inzabibu cyangwa se izo mbuto bakazishyira hamwe mu muvure, harimo abengesha amaguru bakabibyinaho, harimo abengesha amaboko bakabibyinaho. Uko niko bibiri tugaragariza ngo Imana yafashe inkota ye yera iramusogota, iramuvuruga, iramuvuruga, ikomeza imusonga, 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 kugeza ubwo yavuye amaraso. Nk'uko tuzi ko inzabibu zo zivamo izaha, zivamo umutobe w'ingirakamaro utunga Kristo we, ubwo yakubitwaga, ubwo yabihanirwa, yavuye amaraso, ntabwo yavuye mutobe. Icyo gihe ubutabera bw'Imana bwari burimo buruzura. Aya maraso yaturutse mu kwengwa n'Imana, ibyaha byacu byakubitiwe muri we, maze haboneka isoko y'uruzi rw'ubugingo. Ndimba tujya tuvuga ngo mu rubavu rwa Yesu ngo havuyemo isoko y'ubugingo ngo yoze umutima wanjye. Bavandimwe, mureke tumwitegereze ashenjagurwa kandi yuhirwa igikombe cy'umujinya w'Imana. Mujya mujya ngo ni ugusomeshwaho gakenya. Njya mbona tukunda kuvuga ngo yasomesheje ku gikombe, yaruhiwe akakomeza yuhirwa icyo gikombe cy'umujinya w'Imana. Mumwitegereze asumirwa n'amaboko y'isumba byose. Mumwitegereze yikoreye ibyaha byacu. Mumwitegereze yikoreye ibyaha byawe, maze ukire, winjire mu kiruhuko cy'iteka. Iki cyanditswe twasomye cyo muri Yesaya igice cya 63, ngo nijye uvugisha gukiranuka, nyiri imbaraga zo gukiza. Nta wundi ufite ino qualification kuba yaba nyiri imbaraga zo gukizwa. Icyanditswe cya mbere twasomye uri kwibaza muri Yesaya 63, mu gice murongo wa mbere kugeza ku wa gatatu, no mu Bakorinto ba kabiri igice cya 5 murongo wa 21. Aha ngaha muri Yesaya Bibiliya yavuga ngo nijye uvugisha gukiranuka, nyiri imbaraga zo gukiza. Ibi nta wundi ni Kristo, ni Imana. Yesaya yabirebaga mu iyerekwa, akareba uburyo Uwiteka Imana azahorera abantu be akabakiza. Mbere y'uko Imana ikiza abanyabyaha, ni uko yabanje gufata ibyaha byabo ikabihana, ikabihorera, ikabihana, hakazabaho no guhorerwa kw'iteka ryose ubwo Kristo azabagaruka.
ariko ndi kuvuga guhorerwa mu buryo bwo gucungurwa bwo guhana kw'ibyaha yuko uyu nguyu ngo nyiri imbaraga zo gukiza nyiri imbaraga zo gukiza imbaraga ze yazibonye gute umva ikintu yakoze ku murongo wa kabiri n'uwa gatatu ariko ku murongo wa kabiri ngo ni iki gitumye imyenda yawe itukura imyambaro yawe igasa n'iyo uwengesheje ibirenge mu muvure wengerwamo vino Yesaya yabibonaga ari yerekwa akamubona uyu wavuze ngo ni nyiri imbaraga zo gukiza akamubona afite imyenda itukura akamubona afite ibirenge bimeze ngo nk'uwengesheje mu muvure wabyinnye ku murongo wa gatatu ngo niyengesheje umuvure byenyine ni nyiri ugukiza uvuga ngo niyengesheje umuvure genyine mu bantu bose bo mu mahanga yose uyu muvure ugereranya ihuriro ry'ibyaha by'abari mu isi byose bo mu mahanga yose Kristo niwe wenyine wabashije kubihanduringa niwe wenyine wabashije kubyikorera niwe wenyine wabashije kubihanduringa nituvuga ngo yikoreye ibyaha byacu umenye ko ari ibyaha by'abari mu isi hano Yesaya we yamubonaga nk'umuntu uri kwenga ariko uyu kukwenga kugira ngo mutabona ko ari umuvure usanzwe ngo mu bantu bo mu mahanga yose nta n'umwe twari kumwe ibi niwe wenyine wabyikoreye ni Kristo wenyine wabyikoreye ndi gusoma muri Yesaya 63 ku murongo wa gatatu abari kubibaza ngo ni ukuri narengesheje ibirenge umva Kristo narengesheje abantu narengesheje ibirenge n'Imana ngo ndakaye mbavungisha umujinya wa hano haragaragara umujinya w'Imana toward sinners Imana yafashe umujinya w'Imana iwushyira kuri Kristo hano bigaragaza judgment Imana izaca mu gihe cy'imperuka ariko nawe dushaka kubirebera mu buryo bwo gucungurwa Kristo ibyaha byacu agira ngo aya maboko yenga aya maboko yo kwenga kuvuruga Imana ubwayo umujinya w'Imana wagiye kuri we ariko ngo niwe nyiri ugukiza niwe ngo nyiri ugukiranuka wavugaga Yesaya yabibonaga mu buryo bw'amarenga muri mu byashuweho Bibiliya igaragaza kuri 14 19 reka tuhasome mu byashuwe 14 19 mu byashuwe 14 19 isi yose abantu b'Imana ku isi yose bagiranwa n'amaseri yeze n'amaseri y'imizabibu yari yeze Yohana agiye kubibona mu iyerekwa abona ayo maseri reka nsome ibyahishuwe 14 19 reka nsome ngo nuko marayika yahura umuhoro we mu isi aca imbuto z'umuzabibu w'isi azijugunya mu muvure munini w'umujinya w'Imana uwo muvure wengesherezwamo ibirenge inyuma ya wa mudugudu uvamo amaraso agera ku mikoba yo ku majosi y'amafarashi ageza stadio igihumbi na 600 njye ndi kubivuga mu buryo bwo gucungurwa ahangaha bigaragaza ku munsi w'imeruka uburyo Imana izahana n'ubundi byaha ikabitsembaho ariko iki cyandikozo ushobora no kukibona Kristo yuko yababarijwe nyuma y'umurwa nyuma y'umudugudu yishyizeho ibyaha by'abari mu isi akabihanirwa turaza kubireba tutabera mu byanditswe by'imigani nicyo cyanditswe cyo mu bakwe no bakabiri gatanu makumyabiri na rimwe twabonye ngo ubwe Kristo ubwe ngo Imana ngo yamuhinduye kuba icyaha he made him who knew no sin to be sin turabonamo Imana turabonamo Kristo Imana imuhindura icyaha ariko ngo ntiyigeze amenya Abanyarwanda bavuga ngo ni utigeze gukora icyaha ariko umunyengeze avuga ngo utarigeze unamenya icyaha ko kiba uko kimeze ngo agire knowledge y'icyaha agire experience yo kuba yakora icyaha ngo uyu nguyu ngo Imana yaramufashe imuhindura kuba icyaha ngo mu cyimbo cyacu on our behalf ngo kubera iki ngo kugira ngo duhinduke gukiranuka kw'Imana ibi bintu turaza kubireba abavandimwe bimwe mu bintu umuntu wakijijwe cyangwa se umuntu ugomba gukizwa agomba kureba kuri Kristo ugomba kumubona yikorera ibyaha byawe ugomba kumubona abihanirwa ugomba kumubona abikubitirwa si ibyo gusa nta ugomba kwibona nk'inkuru ugomba kumenya uburemere bwabyo mu byanditswe turi bugende tureba turaza gusanga ko ibyaha byari biremereye cyane mu buryo buteye ubwoba umwe mu bigisha b'ijambo ry'Imana witwa Charles Spurgeon
mu nyigisho yari afite ya mu kibwirizwa cyitwa ngo single handed conquest, avuga ngo umutsinzi umwe rukumbi. Ubundi yabigeranyije n'uko kugira ngo igihugu gifatwe abandi bajya barwana ari itsinda, bakarwana ufite shefu, akagira umugaba w'ingabo, akagira abarwanira hagati, abarwanira inyuma. Ariko Kristo we yarifashije kurwana runo rugamba. Niyo mpamvu yamwise Charles Spurgeon yavuze ngo it's a single handed conqueror. Aha ngaha yaravuze ngo Kristo yafashe ibi byaha, ngo Imana yafashe, ndavuga amagambo ya Charles Spurgeon, ngo Imana yafashe inkota yayo cyangwa se ngo umuhoro wayo, ngo ikajya itera Kristo, iwutera Kristo. Ariko ngo burya ni ibyaha byacu byatumaga Imana imuvuruganya kuri, ngo guhera mu gashyamba k'Igetsemane ngo Imana yaramuseye, crashed. God has crushed him. Imana ngo yaramuseye ngimusya, ngo imuhindura ifu, umubiri w'uhindura ifu. Iyo tureba filimi ya Yesu, abantu bajya bareba filimi ya Yesu, hari ukuntu bajya bigaragaza byoroshye, ariko birivuga ko ngo yakubise kugeza ubwo ngo nta sura yari afite. Birya mujya mureba gifite isura, si byo? Yarakubiswe ku buryo ijisho ryavagaho riri, ugutwi kwavuyeho kuri, yabaye uburere, uburere. Okay, murimo murambwira muti oh, ngo ni abasirikare bamukubitaga, ngo ni ba bantu bamukubitaga. Ariko ubushize mu byanditswe tumaze iminsi twiga, twabonye ko ngo Imana ariyo yamusogose, ngo Imana niyo yari irimo imuhana, yaramuseye, he crushed him. Nakomeza mabwira n'amagambo ya Charles Spurgeon ukuntu avuga ngo Imana ngo yaramufashe, ngo iramusya, ngo imusya mu cyimbo cyawe, imusya mu cyimbo cyanjye. Ngo ubwo yamusyaga ngo all the crimes, ngo he trodden upon all the crimes of yours, ngo Imana yafashe ngo ibyaha cyangwa se ibirego byose byari ibyawe ibikandagiraho, irabisiribanga, irabisyagagura, he broke them into less than nothing. Imana ngo irabifata, ibihindura, yishyura, ifata ubukana bwabyo, ngo irabwishyura ku buryo byasigaye ngo nta bukana bigifite. Ndimo ndasoma amagambo ya Charles Spurgeon ngo how did it fall from him, not sweet like ours but drops of blood, ngo mbega ukuntu ibyo bintu ngo byamuremereye, ngo bigatuma ngo ava ibyuya bivanze n'amaraso, ngo hanyuma yaho ngo akavuga ngo byose birarangiye. Ubwo avuga ngo byose birarangiye, ngo ni uwo murimo uremereye ukomeye cyane yararangije, ngo yarangije umurimo umeze ngo nk'uwo kwenga, ngo nk'uwo bakora iyo bafata iriya mizabibu bakayinyunyuza, bakayivanamo umutobe unyobwa. Yesu we, hano Charles Spurgeon akomeza avuga ngo Yesu we ngo ntabwo yigeze ava umutobe, ngo Yesu yavuye amaraso. Ariko ngo kugira ngo amaraso aze, ngo yaturutse mu maboko akomeye, mu gukubitwa gukomeye n'imbaraga n'ukuboko kw'Imana n'umujinya uremereye w'Imana wamuguyeho, ngo ibyo bigasohora amaraso, ngo ndetse n'amazi muri rwa rubavu rwe. Andi mo tujya turirimba ngo amazi n'amaraso, ngo byo mu rubavu rwa Yesu, ngo ibyo ngo binkiza, ngo binkiza uburyo bwose, urubanza rw'ibyaha, ngo ndetse n'imbaraga mbi zabyo. Cyane ni ukuvuga ngo kugira ngo ayo maraso aze, kugira ngo ayo mazi aze, ngo byavuye kukubitwa cyane, byavuye kukwengwa cyane, kugusebwa cyane n'Imana n'amaboko akomeye y'Imana, ngo on our behalf. Akomeza atanga conclusion na hepfo ngo uko niko abanyabyaha bazashya, uko niko abanyabyaha umujinya w'Imana uzabajyaho, ngo nk'uko byaremereye Yesu, ndetse Yesu akaza no gufashwa, kuko aho yageze ngo arataka cyane, ngo Imana imwongerera imbaraga, yohereza malayika yamwongerera imbaraga, abanyabyaha bo ngo bazaba ari bonyine, ngo ntawo kubongerera imbaraga uzaba uhari. Imana yamuhinduye icyaha we utarigeze kumenya icyaha. Bavandimwe, ubwo yajyaga gupfa, ubwo yajyagaho kiriya cyaha muri rya joro, cya gihe ninjoro, ari ninjoro, abigishwa be bajyanye nawe, yabwiye abigishwa ngo tujye gusenga, bamwe basigara hamwe, asigarana bakeya gusa. Tujya tubona muri biriya ko asigaranye ngo Petero, ngo na Yakobo na Yohana, bagiye gusenga, ngo binjira muri ka gashyamba k'Igetsemane, ngo hari ninjoro, abandi bigishwa bose bari bagiye basigara. Ngo ageze aho hantu kuri 26:36 muri Matayo, ndagira ngo turimo turareba uburyo icyaha
cyari kiremereye bavandimwe hari ukuntu abantu ari abanyabyaha umunyabyaha akaba atabona uburemere bw'icyaha iyo umuntu atarabona uburemere bw'icyaha ni ikimenyetso cy'uko ari mu mwijima ni ikimenyetso cy'uko atarageza igihe cyo gukizwa murebe Kristo Imana yambaye icyaha uko byayigendekeye ari Imana yari Imana muntu ariko yambaye icyaha ntabwo byabaye umugati na ntabwo byabaye umugati na bread and butter ntabwo byari ibintu byoroshye ntabwo byari nko kurya bombo naho icyaha cyaramuremereye cyane turaza kugenda tubire kuri 26 umurongo wa 36 muri Matayo ari kumwe n'abigishwa be 26 36 Matayo turebe ukuntu abigishwa be byabagendekeye ku murongo wa 26 haravuga ngo bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira ndi gusoma muri Matayo 26 sorry 36 Matayo 26 36 maze Yesu ajyana nabo ahitwa i Getsemani abwira abigishwa be ati nimube mwicaye aha nigire hariya nsenge ajyana Petero na bene Zebedayo bombi atangira kubabara no guhagarika umutima cyane mwibuke kuko Yesu ni Imana muntu atangira kubabara no guhagarika umutima cyane atangira kumva akeneye gusenga kuko ahangaha yaratangiye kubona uburemere bw'icyaha ngo nta bandi bantu bigeze ajya ngo yajyanye Petero ngo ajyana Yakobo ndetse na Yohana abangaba nibo bene Zebedayo ariko nabo kubera uburemere bw'icyaha ngo nabo barasinzira asigara wenyine ntabwo babashije kwihanganira kubana nawe akanya gato ntabwo bari bafite umutima wo gusengana nawe ntabwo bari bari kumwe nawe yari arimo abyikorera wenyine nta muntu afite babifatanyije kuko yarongera ababwira ngo mbese munaniwe kubana nanjye akanya gatoya ntabwo bigeze babana nawe wibuke n'aba bantu bari kumubera comfort ntabwo bigeze babasha kubana nabo nawe ahangaha Yesu yarimo abona uburemere abona loneliness abona ubwicya reka mbabwire icyaha gitandukanya umuntu n'abantu b'Imana icyaha umuntu abantu abanyabyaha nibo ngorwa za mbere zibaho nibo mpfubyi za mbere nta mpfubyi y'umuntu wabaye ibyaha bye kuko aba yaragiye muri fellowship n'abantu ariko icyaha kiriho n'Imana kiriho ariyo Kristo ngo Kristo ngo yarababaye cyane ngo agira agahinda agira agahinda ngo kamushengura cyane aka gahinda iyo turebye mu ijambo ry'Ikigiriki bivuga ngo ni ukubabara by'imbere utababajwe ni agahinda ko kubabazwa n'ibintu bitari bya hano ku isi kubabara imbere aka ni agahinda kagirwa n'Imana cyangwa se n'agahinda kagirwa n'umunyabyaha uri kubabazwa n'ibyaha bye gusa ariko iby'umunyabyaha byo biba ari bike cyane kuko ntababona uburemere bwabyo nk'uko bingana ariko Kristo yagize aka gahinda cyane kubera ibyaha by'abantu kubera ibyaha byacu hari indirimbo twaririmbye ngo umunyamibabaro ngo ni izina rihebuje Kristo kuki Kristo ari umunyamibabaro the man of sorrow ngo yari yuzuye kuba kurira kubabara groaning no groaning akarira ngo kugeza igihe cyangwa se akababara akagira ngo agahinda biraho ihindi biri avuga ngo yagize agahinda ngo kenda kumwica sinzi umuntu arajya ngo agahinda kenda kumwica ngo kubera ibyaha by'abantu groaning and suffering ngo nta muntu n'umwe mwene data ukunda yitwa Augustine yavuze ngo who can rightly comprehend the beginning and the end of the sorrow of the Son of God ngo no one in this world Only God and God alone. Ngo ninde wabasha gusobanukirwa ngo yumve umubabaro w'umwana w'Imana yagize ubwo yarimo yishyiraho ibyaha by'abari mu isi. Umva uko yasubije ngo nta muntu n'umwe wasobanukirwa uwo mubabaro. Pawulo yigeze gusenga ariko ngo kugira ngo mumenye ngo nshushanywe ngo nawe mu mibabaro ngo menye n'imibabaro bavandimwe mu by'amasengesho sinzi amasengesho muri gusenga nimba ari umuntu uherutse gusenga kugira ngo Imana imuhe kumenya imibabaro ya Kristo ujye uvuga ngo punda izi nanjye nyinyuramo sinyuramo yanjye ariko
waduha gusobanukirwa imibabaro ya Kristo tukayibona, tukamenya imibabaro yagize yikorera ibyaha byacu, byadutera kuzinukwa ibyaha byacu, byadutera kumukunda bihemuje, byadutera gusobanukirwa bihemuje. Ndabizi ko n'ubu ngubu ndi kubivuga, bamwe bari kumva ari ibintu byoroshye by'ibanze, barumva ari ibintu bari gusobanukirwa, ariko ni ukuri umwami adusobanurire iyo mibabaro. Bene data bera kera, kuva kera bahimbaga izi ndirimbo ngo umuntu w'umunyamibabaro. Indirimbo twaririmbye 243, reka nsome kiriya gitero cya mbere twaririmbye ngo umunyamibabaro ngo ni izina ritangaza. Mwebwe muri kumva ari izina risanzwe ngo twitwa umunyamibabaro, ngo umunyamibabaro ni izina ritangaza ngo ry'umwana w'Uwiteka tumushimire n'umukiza, ngo yemeye guhemurwa no gushinyagurirwa apfira ibyaha, tumushimire n'umukiza yatsinze urupfu n'urubanza, we nta kibi yakoze, yatubereye incungu, tumushimire n'umukiza ngo umunyamibabaro. Bavandimwe, muri aya magambo turi kwiga turaza kureba ingingo ya mbere, uburyo uyu munyamibabaro cyangwa se uburyo Imana yasogose Kristo byamuteye ubwoba, fear, terror and distress. Ingingo ya mbere tureba nuko uburyo Imana yasogose Kristo byamuteye ubwoba, terror and distress. Ndakomeza mvuga ni bene data bakurikiye online bari he, ese wowe uri mu byaha, nimba uri mu byaha, nimba bitaragutera ubwoba, nimba bitaragutera terrorism ngo ubone yuko uri ahantu hari dangerous, nuko utarasobanukirwa icyaha icyari cyo. Ndasenga kugira ngo mwami akwereke icyaha ndetse n'uburemere bwacu, kuko kigeze ku mwana w'Imana, ku mana muntu, yagize a distress, terror and fear. Kristo yinjiye i Getsemani, Mariko ari ukuntu abitubwira, reka dusome mu magambo y'Imana turi uko Mariko abitubwira muri Mariko igice cya 14 umurongo wa 33. Mariko igice cya 14 umurongo wa 33 ari ukuntu abidescribinga ubwo Kristo yari yinjiye i Getsemani. Reka dusome Mariko igice cya 14 umurongo wa 33, reka mbere kuri wa 32, ngo bagera ahitwa i Getsemani, maze abwira abigishwa ati nimwe mwicaye hano mbanze nsenge. Ngo ajyana Petero na Yakobo na Yohana, atangira kumirwa. Yesu yarumiwe, ngo atangira kujya gute kumirwa, ngo atangira no guhagarika umutima cyane. Wakwibaza se yari yumijwe n'iki? Hari ukuntu ugira ngo abo yari abonye amazu neza yo mu ijoro? No, yari yumijwe n'iki? Bavandimwe, icya kabiri, ngo atangira guhagarika umutima cyane. Ni iki cyari gitumye ahagarika umutima cyane? Iri jambo ngo kumirwa mu Kigereki ni ijambo ryitwa ekitambestai, bishatse kuvuga ngo yaratanga yagwa mu kantu cyane, kuba ikintu utari ukiteze wakibona, ngo wacyumvaga ko ntiwari uzi ko ariyo detaye yayo, ukakibona ukagwa mu kantu cyane. Ngo yesu atangiye ngo kwinjira ngo he was greatly amazed, ngo yarumiwe cyane, ngo atangira kumirwa cyane. Icya kabiri, ngo atangira guhagarika umutima cyane. Imana ihagarika umutima, Imana muntu ihagarika umutima, atangira guhagarika umutima cyane. Ushobora kwibaza ati ese ubuntu kubera iki yarahagaritse umutima? Ati yari atinye gupfa, yabonaga ko ari bubambwe. Ntabwo ari ukubambwa byari bimuteye ubwoba, bavandimwe. Ndabizi ko twe tujya tuba duterwa ubwoba muri kino gihe, abantu bahagarika umutima n'akazi n'umugabo n'amafaranga n'umugore n'abana. Nta muntu uhagaritswe umutima n'icyaha. Muri mwe yaravuze ngo nawama iby'isi byose ngo nkabitunga, ariko ngo ndimbata ikibi cyose ngo ntabwo nabikunda. Umuntu wari wasobanukirwa uburemere bw'icyaha n'ubugari bw'icyaha n'ubunini bw'icyaha, yahagombye kuba kugira etera, yahagombye kuba nk'umuntu uri mu itera bwoba, ni gereza. Bamwe bo John Bunyana wabyandika avuga ngo ni muri gereza yo muri isi, ni mu itera bwoba. Kristo ntabwo yatinyaga ko ari bubambwe, Kristo ntabwo yatinyaga icumu bari bumutere, bavandimwe. Kristo ntabwo yatinyaga ko bari bumwambike ubusa, bari bumuseke, ari bukorwe n'isoni, ahubwo Kristo yabona ku buremere bw'icyaha. A great sin. Impamvu mbivuga ni iyi, nuko Imana ubwayo muri Yesaya 53 umurongo wa 6, reka dusome Yesaya 53 umurongo wa 6 kugira ngo tubirebe uko biri. Icyanditswe dukunda kugisoma, ariko ndashaka ko tugisoma wenda umwami yabikwerekana muri Yesaya
igitabo cya 53 ku murongo wa 6 Yesaya 53 kuri 6 haravuga ngo twese twayobye nk'intama zizimiye, twese twabaye intatane. Umva akantu ko hepfo ngo Uwiteka amushyiraho gukiranirwa kwacu twese. Ngo ninde wabikubimushyizeho? Uwiteka. Reka mbabwire, Uwiteka yaramufashe amushyiraho gukiranirwa. Gukiranirwa ni ubunyabyaha bwacu twese. Ninde wabimushyizeho? N'Uwiteka. Nawe babwiye ubushize yuko ntabwo we wabasha gufata ibyaha byawe ngo bishyire ngo kuri Kristo ngo nafashe ibyaha byawe. Uwiteka ni we wamushyizeho gukiranirwa kwacu twese, kuko wowe nta mbaraga ufite zo kwikuraho icyangwa ukiyomoreho ugiye n'undi ucyomekaho. Tujya tubeshyerana ugafata nka ndagano ukamuhimbira icyaha ukati ariko n'ubundi ntibaremye. Ariko Imana yo yabikoze biririyo, irabibyifata, ifata ibyaha by'abantu irabifata, irabiterura, iragenda ibimwomekaho. Imaze kubimwomekaho ngo yaratangaye cyane, yaratangaye cyane. Ikindi ngo agira ubwoba, agira ubwoba. Imana igira ubwoba. Iki gihe yatangiye kubibona, abona ibyaha by'abantu be bose bimuzaho. Muri Matayo 1:21 tuvuga ngo uzabyara umwana ngo uzamwite Yesu, ngo niwe uzakiza abantu be ibyaha byabo. Mbere yo kubibakiza yabanje kubishyirwaho, Imana ibimushyiraho. Reka mbabwire uko John G yakomentinze kuri kiriya cyanditswe cyo muri Yesaya 53 ku murongo wa 6. Aravuga ngo ikintu cyatumye ngo Yesu aremererwa, ikintu cyatumye umwana w'Imana aremererwa, we yari afite ibiro bitakwihanganirwa. Icyaha gifite ibiro. Hari umuntu kwivuga ati gwase n'ibiro, n'ibiro bitapimwa n'iminzani yo mu isi. Minzani yo mu isi ipima uburemere bw'amabuye, uburemere bw'ibishyimbo n'amafaranga n'ibiro byanyu, ariko icyaha gipimwa n'umunzani w'Imana. Munzani w'Imana. Imana yigeze kubwira umwe mu bami avuga ngo wapimwe ku bipimo usangwa udashyitse. Ntabwo ari ibipimo by'ibiro bino. Ariko Kristo John G ari kuvuga ngo Yesu ngo yarariho ngo uburemere bw'ibyaha by'abari mu isi bose yabyikoreye, Imana yabimushyizeho ngo kandi we nta cyaha yigeze akora ngo biramuremerera. Ngiye kubaza muvandimwe, ibyaha byawe wari wabyaye byakuremerera? Nimba ujya ubona byoroshye, ujya ubona ari ukurya shekereti, ukabona ari ukuryimana ibintu byoroshye, ntubona uburemere bw'ibyaha byawe. Ni ukuri ndinginga ngo ubu ngubu turimo turiga ibi bintu, Imana itwereke uburemere bw'icyaha. Icyaha kiraremereye muvandimwe, kurenza isi yose. Ufata isi uyishyire ku munzani uyipime, isi ntiremereye kurenza icyaha cy'umuntu umwe. Icyaha cy'umuntu umwe cyemere kurenza uburemere isi yose yagira. Ibaza Imana yishyizeho ibyaha by'abari mu isi, kandi yabishyizweho n'ukuboko kw'Imana. Sinzi ukuboko kw'Imana kwagukozeho, ugukozeho gusa. Sinzi kwaba ukinahumeka, ariko ngo Imana ibimushyiraho. Bavandimwe, reka mbabwire, mu isezerano rya kera ibyaha byajyaga bishyirwa ku nyamaswa, ku ihene, kugira ngo yoherweho ibyaha by'abantu babone gukira, kuko byari biremereye, bisaba transfer, bishyirwa gushyirwa ku kindi kintu. Mureke tubisome mu Barewi igice cya 16 murongo wa 21 kugeza ku wa 22. Igitabo cy'Abarewi kiri mu bitabo bitanu bya mbere bya Mose, igice cya 16. Abarewi 16, turebe uko byagendaga kugira ngo ubirebe icyo Kristo yari arimo akora. Abarewi 16 umurongo wawo wa 21 tugeze ku wa 22. Gusasa mu gice cya 16 cyose ukareba ibyerekeranye n'amategeko y'umunsi w'impongano. 22, arambike ibiganza bye byombi mu ruhanga rw'iyo hene nzima, yaturire hejuru yayo gukiranirwa kw'Abisirayeli kose n'ibicumuro byabo byose, ibyaha bakoze byose abishyire mu ruhanga rw'iyo hene, ayiha umuntu witeguriye iyo hene ijye ahatagira abantu, yikoreye gukiranirwa kwabo kose, uwo muntu ayirekurire ubutayu. Bavandimwe, bene Data wera witwa Masiwi Henry yarakomentinze kuri iki cyanditswe, aravuga ngo Kristo ngo niwe watubereye nk'iriya hene yavuye mu ijuru, ibyaha bye Imana ibimushyiraho, nk'uko iyi hene ngo umutambyi yoheraga kuri iyi hene, ngo barangiza kuyoheraho ibyaha by'abantu ngo bakayohereza mu butayu ngo ikagenda, uko igenda uko ihera buheriheri, ngo niko ibyaha by'abantu byabaga bibavuyeho.
ariko noneho dufite ikindi gitambo kitari amahene, kitari amatungo. Kristo ubwe umwana w'Imana ni we wohereweho ibyo byaha byacu, ngo Imana ibimwoheraho, iramwohera mujyana ajya kubabarizwa inyuma y'umudugudu. Icyo cyatumye ngo abarizwe inyuma y'umudugudu nk'uko ihene yoherwaga genze ajya kubabarizwa inyuma y'umudugudu. Kandi ikintu gitangaje, Kristo ni igitambo, Kristo akana umutambyi. Nta handi ibyo bintu byigeze biba, nuko Kristo hano ho ari umutambyi akaba n'igitambo. Ibi byaha ni ukuri akabyishyiraho. Indirimbo tujya turirimba ngo ibyaha byanjye byose ngo yarabyikoreye, ngo nta na kimwe cyasigaye, ngo byose byabambanywe nawe ngo kuri wa musaraba. Bavandimwe, umuntu wizeye cyangwa se nimba utarizera, ndagira ngo urebe mu byanditswe byera ngo ko byose yabyishyizeho, nta na kimwe cyasigaye, nta na kimwe cyasigaye kitishyuriwe. Nk'uko ihene byagendaga niko Kristo yatubereye ihene. Yohani wagiye kubibona muri 1:29 amureba yaravuze ngo noneho ngo dore ntama w'Imana ukuraho, uri muvu ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Yesu yarabyikoreye arabihanirwa abikuraho. Bavandimwe, intumwa Petero hari ukuntu yabivuze ibi bintu. Ndabwira ngo Kristo ubwo ibi byaha yabyishyiriraga, ubwo Imana yamusogotaga, uyagize agahinda k'ibi byaha. Kimwe mu kigaragaza ko umuntu yaje kuri Kristo, yaje kuri Kristo ni uko yigeze kugira agahinda k'ibyaha, atari agahinda nka ka kandi gatera urupfu. Kuko hari ngo hari agahinda k'uburyo bubiri, ngo hari agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera umuntu kugira gute kwihana, ngo hakaba n'agahinda ko mu buryo bw'umubiri remorse, kwicuza gusa. Nimba umuntu yasambanya ati iyo ntabikora disi ubungubu baba bampaye akazi, iyo ntabikora simba natewe inda, simba narwaye sida, akumva arababajwe, abajwe n'ibyo byaha. Ibyo ngibyo ntabwo ari agahinda k'ibyaha. Agahinda k'ibyaha ni ukubona uburemere bwa yuko bihwana no kurimbuka kw'iteka. Bino bigendana no kureba gutandukana n'Imana, ukareba gutandukana n'Imana. Ikiguzi bisaba ko bisaba ko uri umunyabyaha, umuntu akabona ubwo buremere bwo gutandukana n'Imana. Nk'uko Kristo yabibonaga, kare uburemere bw'ino hene yoherwaga, yagendaga ibabaye ngo yakurwaga mu zindi, yabaga ari itungo ryarewe mu zindi, mu yandi matungo. Yamara koherwaho bino byanga ikoherwa hehe mu butayu? Can you imagine the sorrow? Can you imagine watekereza agahinda iyo hene yabaga ifite? Kristo yari afite umubabaro, niwo mubabaro yari afite. Niyo mpamvu tuvuga ngo the man of sorrow, ngo umunyamibabaro. Umunyamibabaro Yesaya yaramubonye, amwerekwa. Yesaya yeretswe Kristo imyaka ngo 700 ataravuka. Yesaya amweretswe ngo aravuze ngo ni umunyamibabaro, ngo wamenyereye iki? Intimba. That was Christ, that was God. Wari umunyamibabaro, wamenyereye intimba. Why? Kwa Imana. Kubera iki yari yamenyereye intimba? Kubera ibyaha byacu, kubera ibyaha byanjye nawe. Yarabyikoreye. Amen. Urwandiko Petero uko yabivuze mu rwandiko yandikiye abera, urwandiko rwa mbere yandikiye abera Petero, igice cyawo cya kabiri murongo wa 21 kugeza kwa 24. Urwandiko rwa mbere Petero yandikiye abera, igice cyawo cya kabiri. Mureke tubumbureyo tubirebe bavandimwe, igice cyawo cya kabiri ku murongo wa 21 kugeza kwa 24. Muhitegereze murebe neza ngo kandi ibyo nibyo mwahamagariwe, kuko na Kristo yabababarijwe akabasigira icyitegererezo kugira ngo mugere ikirenge buke. Murongo wa 22 ngo nta cyaha yakoze, nta n'uburiganya bwabonetse mu kanwa ke. Yaratutswe ntiyabasubiza, yarababajwe ntiyabakangisha, ahubwo aritanga yiha idaca urwakibera. Murongo wa 24 ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we, abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha, duhere ko tubeho ku gukiranuka. Imitsimba ye niyo yabakijije. Bavandimwe, ikintu cya mbere tubona muri iki cyanditswe ni uko we ngo nta cyaha yigeze, hanyuma akababarizwa ibyaha byacu twebwe abantu. Ikindi
ngo ntiyigeze ashaka kwiregura. Twabonye ubushize ko yajyanywe nk'intama bajyana kubaga ngo akanwa ke gacecetse, kuko iyo aza kwisobanura gatoya yari gutsinda, kuko yari mu kuri nta cyaha yari afite. Ariko yanze kwisobanura abishaka kubw'ibyaha byacu, ngo ntiyigeze agira ikintu abasubiza mu byo bamubajije byose, ngo nta kintu yabashubije, ngo yarababajwe n'abakangisha ashaka ari kubakangisha. Hari aho yababwiye ngo abishatse ngo yabwira asakohereza ingabo 12,000, ngo ariko ngo ntiyigeze abakangisha. Hari akantu kuvuga ngo yaritanze, ngo yaritanze yiha idaca urwa kibera. Ni we wabyemeye wiringire abishaka aritanga ngo yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we. Amen. Umubiri wa Kristo utarigeze gukora icyaha, yikoreye ibyaha byacu. Yabyikoreye ate? Imana niyo yabirambitse kuri we, arangije nawe abigira mu mubiri we, atangira kugira agahinda gakabije, atangira kumva ububi bw'icyaha, kugeza igihe yagiye kubibambirwa ku giti. Imana ibimuhanira ku giti aho habambwaga abagome. Kubera iki? Kugira ngo dupfe ku byaha, duhere ko tubeho mu gukiranuka. Ibyaha twabipfuye yo dute bavandimwe. Hariho iri jambo iyo turigezeho, abantu bajyaga ngo gupfa ku byaha nabyo ni imirimo ugerageza gukomeza kugenda ukora. Ariko twapfuye ku byaha dute? Ubwo byari bituvuyeho bikamujyaho, nibwo twapfuye ku byaha turazuka tuba bazima ngo duherako, ngo kugira ngo duhere ko tubeho mu gukiranuka. Ngo imibyimba ye rero turi ko yababajwe, imibyimba imba yababarijwe kwa kundi yakubitwaga bikabyimba, bakamutera icumu bikabyimba. Muri iyo mibyimba ye ngo niho twakijijwe. Ni ibintu by'ubwiru bukomeye cyane gukirizwa mu mibyimba ye. Kera twajyaga tuvuga ibintu nabi tutaramenya iby'umwami, tukavuga ngo imibyimba ye dukiza indwara zo mu mubiri, ngo kurwara gripe n'ibiki ngo bikiza imibyimba. Ibyo si byo. Imibyimba ye cyadukijije ni icyaha, bavandimwe, ni ukurimbuka kw'iteka, ni ukugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Mu imibyimba ye niyo yadukijije. Aha rurimo uravuga uti ibyo bintu usanzwe mbizi, ariko muvandimwe ukomeze ubyitegereze, ubirebe mu byanditswe byera. Iyindi ngingo ya kabiri nshaka kuvuga ni uko uku kuntu Yesu Imana yamusogose, ukuntu Imana yamwenze, yenze ibyaha byacu byari muri we ikabihana, ibivuruguta, ibisyagagura. Ibi bintu byatumye byabayeho mu kimbo cyacu, ni twebwe Imana yari kubikora ngo nige nari guhanwa. Ibi ngibi ni twe twagombaga kubanza ku musaraba, ni twe twagombaga. Kandi reka mbabwire, umuntu ibyaha bye, umuntu wese ibyaha bye bitahaniwe muri Kristo, azabihanirwa igihano kitari cyo kwihanganirwa. Bihanirwa birenze ibi ngibi turi kubisoma mukumva ari ibintu birenze. Ariko umuntu wese ibyaha bye bitigeze bihanwa, we azabihanirwa. Kristo yabaye igihano mu cyimbo cyacu, tumwitegereze atubera igihano. Bavandimwe, niba warakijijwe utaramwitegereza ahanwa mu cyimbo cyawe, ngo ujye ugendana ibyo bintu, iryo banga ry'uko yahaniwe mu cyimbo cyawe ujye urigendana. Muvandimwe, ntabwo urahishirwa Kristo. Yesu ajya kutubera igitambo, ibi bintu ngo byamuteye agahinda gakabije. Muri Luka 22 umurongo wa 44, reka tuhasome Luka 22, muri Luka 22 ku murongo waho wa 44. Reka dusome Luka 22 44. Reka nsome. Aravuga ngo reka mpere kuri 43, ngo marayika uvuye mu ijuru aramubonekera amwongereye imbaraga, ngo kuko yari ababaye bikabije asenga cyane, n'ibyuya bye byari bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga. Kiraremereye cyane ku buryo kiri kuri Kristo. Ni yari ameze ate? Behavior yari imeze ite? Yari umunyantege nke. Bo ndavuga Yesu umubiri, Yesu umuntu yari yagize intege nke ku buryo marayika yavuye mu ijuru akamwongerera imbaraga kubera uburemere bw'icyaha. Si icyo gusa, ngo kandi yari ababaye bikabije kubera icyaha. Icyaha kigira imibabaro, groanings, mbese wigeze urira, wari warira. Bibiliya ivuga ngo hahirwa abarira, ngo kubera ko aribo bazagira gute? Bazahozwa.
twarabyize twiga beatitude ngo wabarizwa n'iki n'ibyaha icyaha gihari umuntu ararira nta mukristo uba mu birori uba muri celebration uva muri social media ajya mu zindi party ngo isi iraryoshye we isi iraryoshye we umukristo nyakuri ni umukristo ubona uburemere bw'ibyaha ni umukristo urizwa n'icyaha kuko na Kristo ubwe kimuriho ngo yagize agahinda gakabije ngo ababaye bikabije ngo asenga cyane icyaha gihari umuntu aba asenga cyane urudaca uri aba imbere y'Imana asenga cyane yasengeraga iki yasengeraga umugabo yasengeraga umugore Yesu oya da yasengeraga kubona visa reka da yasengeraga kubaka inzu reka da yasengeraga iki ibintu byose mujya musengera muri isi yasengeraga iki ko yari Imana muntu ngo ariko ngo yarasenze cyane cyane zizi icyo bizaza kuvuga cyane nimba bivuze ngo yasenze amasaha menshi bivuze ngo yasenze ubudasiba bivuze ngo yasenze n'ijwi rirenga ibyo byose byaba implied ariko bibiri itwereka ko ngo yasenze cyane noneho ngo n'ibyuyabye ngo byari bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi uwabirebaga ababirebaga birwa babonaga ari nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi kubera iki uburemere bw'icyaha wari waremerwa n'ikintu ukumva mu maha harimo icyuya ukumva ikintu cyakubujije amahoro distressed inside Yesu yari yaba distressed inside kubera icyaha bavandimwe iyi agony it means a conflict of inner suffering n'ubwirwanye bwo kubabazwa kw'imbere Kristo kubera kwikorera ibyaha byacu kubera uburemere bw'ibyaha byacu kubera ko ari we wari ugiye kuba igitambo wari ugiye kuba umutambyi akaba n'igitambo yikoreye ibyaha Yesaya twabibonye ku murongo wa 53:10 reka mpasome ku Yesaya 53:10 turebe ibyaha byikoreye Yesaya twamye tuhasoma 53:10 mureke tuhasubire ngo Imana ngo yaramushenjaguye rwose Imana yaramushenjaguye rwose ngo ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura ninde yashimye kumushenjagura Uwiteka yashimye kumushenjagura ngo yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha azabona urubyaro azarama ibyo Uwiteka ashaka bizasohozwa neza n'ukuboko kwe turimo turabira ijambo ngo Uwiteka niwe wabishimye nibyo ya decidinze gukora ngo aramubabaza he crushed him kubera iki kubw'ibyaha by'abantu biwe yishyizeho ibyo byaha by'abantu biwe Uwiteka Imana ngo aramubabaza aramukrashinga muvandimwe ibi bintu waba waramubonye uyu Kristo niwe wabonye yuvuze ngo uzi Yesu uyu niwe Yesu ubona uyu niwe wabonye cyangwa ubona Yesu ngo wa wundi ngo uguha akazi ngo Yesu ngo uguha imyambaro ngo Yesu bavandimwe Yesu turi kubona n'uwishyizeho ibintu biremereye ntabwo Yesu yadupfiriye ngo tubone amafaranga ntabwo Yesu yadupfiriye ngo tubone igikundiro muri iyi si ntabwo Yesu yakiriye ibyaha byacu kandi yarabihaniwe the man of sorrow ibi bintu nitwe twagombaga kubihanwa ibi bintu umunyabyaha nababwiye ni umuntu w'ibyaha bye bitahanwe muri Kristo azabihanirwa ku giti cyiwe mbese azakira amaboko y'Imana ate azakira umujinya w'Imana ate azakira inkota y'Imana ate inkota y'Imana izarya abanzi b'Imana izarya abanyabyaha abo batihishe muri Kristo ndi mwe tujya turirimba kavuga ngo ari igitare cy'Imana ngo rekangire gute ngo uhungiremo ngo nkwihishemo umujinya w'Imana abatarihishe umujinya w'Imana muri Kristo uwo mujinya w'Imana uzabajyaho ubwabo ngo bazasha mu nyenga yakumuriro n'amazuku mbese bazakira bate muvandimwe nimba uri hano online utarihishe umujinya muri Kristo uzakira ute uzarokoka ute iki nicyo Kristo yaje kutubera ubwugamo gupfa mu cyimbo cyacu akaba ubwugamo twihisha makaba ubuhungiro duhungiramo ibyaha
mwami mana akomeze kubitwereka. Yesu afite ibi byaha akandi kagingo nenda gusoza nuko yabaye abandoned cyangwa se yarajugunywe, he was rejected by the whole world, ngo se ngo yaramuzinutswe amutera umugongo yumva uburemere bwo kuzinukwa na se areba uburemere bwo guta bwo gusa n'utakaje ubusabane n'Imana, nyamara umunyabyaha we watakaje ubusabane n'Imana atari mu busabane n'Imana, ajya yibwira yuko hari amahoro ahari. Nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'umunyabyaha kuba umuntu atari mu busabane n'Imana, nta mahoro yabyo. Kubura ubusabane n'Imana byatangiriye muri Edeni, ubwo umuntu wa mbere yacumuraga agakora cyangwa automatically ngo yahise atakaza ubusabane bwe n'Imana kuko ngo yari yakoze icyaha. Yesu rero yexperiensinze uko bimera iyo umuntu Imana yamuteye umugongo, iyo umuntu Imana yamuzinutswe. Yesu bimubaho ntabwo yari afite amahoro. Yesu we bimubaho ngo yagize agahinda gakomeye. Bavandimwe, abanyabyaha bari mu mwijima. Impamvu bari mu mwijima nuko kuba batandukanye n'Imana, barya bakanezerwa bakumva ntacyo bibabwiye, bakavuga ngo ni amahoro. Nyamara ibyanditswe byabaye bavuga ngo ni amahoro, nta mahoro bafite. Yesu byamusabye kugira kano gahinda. Reka mbasomere amagambo ya John G akomezinga ku murongo wa 37 muri Mateo 26. Hano bavuga ngo he began to be sorrowful and very heavy, ngo atangira kugira agahinda no kuremererwa mu mutima. John G alivuga ngo now he is bruised, ngo yari yamaze gusebwa, ngo agahinda gakabije, ngo umujinya ngo wase mujinya, ngo the love of his of our father of God the father was in him. Ngo ibyo bitangira gutuma ngo agira ngo agahinda ugatangira kwirema mu mutima we ngo gakabije cyane, ngo atangira kukareba, ngo atangira kubona umusaraba, ngo atangira kubona gutandukanywa n'Imana, atangira kubona ibiri mu mubeho ngo ukuntu biri bugende bw'iyo byiyongera, ngo agahinda ngo karamwuzura, ngo atangira kubabara, gatangira kubabazwa n'ibyo bintu. Muvandimwe, Yesu umuntu w'iminyamibabaro, umugabo w'umunyamibabaro, yabaye umunyamibabaro kubwacu, kubwanjye. Now it was alone the Savior who prayed in the darkness of Gethsemane, ngo Yesu ngo ari nari gashyamba k'Igetsemani, ngo no mu gihe cyo gusenga ngo yasenze wenyine, ife yaramuzinutswe amutera umugongo, ngo ariko ngo n'abigishwa biwe ngo babura intege zo kumuha support zo kubana nawe, agira loneliness ngo kubera ibyaha byawe n'ibyanjye, kubera uburemere bw'icyaha. Bavandi, muri Yesaya 53 umurongo wa 3 kugeza ku wa 4 uhagaragaza yuko ngo yabaye rejected, ngo yirengagijwe, ngo he was despised, ngo yarasuzugurwaga. Reka amasome murebe ukuntu Yesaya amubonye. Igice cya 53 umurongo wa 3 muri Yesaya, Yesaya amubona mu iyerekwa, yamubonye ngo yarasuzugurwaga akangwa n'abantu. Uko niko yabonye iyerekwa Yesaya, ngo yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, ngo yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso natwe ntitumwubahe. Yesaya amubonye ibi arimo arahanirwa ibya, amubona yishyizeho ibya, amubona yaje gupfira ibyaha by'abantu akamubona asuzugurwa. Bavandimwe, reka mbabwire, ntabwo iby'ubukristo ari ubusitari. Nimba Yesu yarasuzugurwaga n'abandi bamwizeye abo yakuyeho ibyaha bazasuzugurwa, bazimwa amaso, abo Imana yaramburiye amaboko isi izabatera umugongo, kuko Imana yamuteye umugongo kubw'ibyaha byacu kugira ngo twebwe iturambure amaboko tujyeyo mu cyimbo ciwe. Yafunguraga irembo rikomeye ubwe yishyizeho ibyaha byacu arabihanirwa. Bavandimwe, ngo abantu bose bamuteraga umugongo. Ubukristo bw'iki gihe ni ubukristo bwa Pilate, aho ibintu bya Yesu ari ibintu ngo bigezweho superstar, ibintu ngo bikunzwe n'abantu bose. Nekada Yesu we yabonaga abantu bamubonye ngo baramuteraga umugongo, ngo natwe natwe hari igihe cyabayeho tumutera umugongo. Muri iyi mwanya yavuze ngo kera nari umwangizi mutima rwihishwa, ngo maze mpura n'Uwimana ambwira ibya Yesu. Imana iduhishurira uyu Kristo ibuye abubatsi banze, iri ngo ryahindutse irikomeza imfuruka. Imana ibiduhishurire tubibone uyu uko yabaye rejected, uko yanzwe, uko ate
atemewe ariko uyu niwe wari umukiza w'abari mu isi. Amen. Reka nsoze ubikore intu ba mbere igitabo cya 15 murongo wa 3 bavandimwe nkubwira nti nimba utaramwizera ese waba warize ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi waba waramuhishuriwe waba waramubonye cyangwa uri umuntu uri mu idini uri umuntu uri mu idini ariko utarabona Kristo uri umuntu uri mu idini utazi bya Yesu abakorinto ba mbere rwandiko Paul andi cyabera bikorinto igice cya 15 ku murongo wa 3 ngo muzi ko nabanje kubaha ibyo nange nahawe kumenya yuko Kristo yapfiri ibyaha byacu nuko byari byaranditswe nta kindi kintu cyatumye Kristo apfa ngo yapfiri ibyaha byacu kandi ntabwo abipfiri mu buryo busanzwe ngo ni nkuko byari byaranditswe ngo agahambwa akazuka ku munsi wa 3 nkuko byari byaranditswe nanone akabonekera Kefa amaze kubonekera abo 12 hanyuma akabonekera bene data basaga 500 muri abo benshi baracyariho bavandimwe ngo iki nicyo cyatumye Kristo apfa ngo yapfiriye ibyaha yes he died for our sin nkuko byari byaranditswe mu byanditswe byera ubu Kristo rero Yesu yavuze ngo abari muri Kristo ngo nabo bazababazwa bazabaho bababazwa n'abantu bazabaho barira kubw'ibyaha byabo se waba warabonye Kristo ntama w'Imana waba warabonye Kristo mbere na mbere ingingo twize uko ari eshatu ingingo ya mbere twize muvandimwe waba warabonye Kristo ubaba wababarijwe ibyaha byacu wagize itera ese wagize tera we wagize ubwoba bw'ibyaha wabonye uburyo ibyaha kubaho uriho ibyaha biteye ubwoba n'amaganya n'agahinda ugahungira kuri Kristo warabibonye muvandimwe cyangwa ni bya bindi wasubiyemo amagambo urya shekreti urya shokora waba warabonye yuko Kristo ku ngingo ya kabiri twize yapfuye mu cyimbo cyawe muvandimwe wabarabibonye yuko byari mu cyimbo cyawe kugira ngo uhinduke intungane uhinduke gukiranuka kwa Kristo ese urabahawe gukiranuka wabarabibonye ameze nka ya hene yoherwa kugira ngo ibyaha bya yoherewe byose bibe bigiye buheri heri nta na kimwe gisigaye usigaye wera wera dedede mu maraso ya Kristo ibyo bintu warabihishuriwe cyangwa uri mu idini gusa wishuka muvandimwe wabarabonye ko Kristo tawe yirengagijwe akajugunywa ubw'Imana yamusyaga ubw'Imana yamwengaga ubw'Imana yamuvugishaga inkota ye yera kubw'ibyaha byawe ese waba warakwema application ko abari muri Kristo Yesu nabo bazajya barenganwa bakababazwa bavandimwe waba waramwizeye ibyiringiro bya biri he ndinginga cyane kugira ngo Imana itwereke Kristo ibereke Kristo bavandimwe rero ndashoje ndicyahangaha tuzakomeza ubutaha reka nsenge Mana turagushimiye kubw'ubuntu bwawe tugushimiye kubw'amagambo yawe tugushimiye mwami yuko w'ubwawe ari wowe wikoreye umurimo wo guhanirwa ibyaha byawe ni wowe mwami wavuruzwe ni wowe wabaye nk'uko benga ibitoki umwami aragusyagagura aragucagagura umubiri wawe ucikamwo ibice ni wowe wagize imibyimba ngo kandi iyo mibyimba ngo niyo dukirisha ngo niyo yadukijije mwami ndinginze cyane ngo uhishuke muri bene data bakurikiye online muri bene data turi kumwe uhishuke cyane muri twebwe mwami ibigupfukirana bigatuma tutamenya Kristo ukuri bigatuma tutakubona reka mwami amaso yacu ahumuke tukubone tubone Kristo tubone ntama w'Imana tumubone mwami ibyo twita ko ari inyigisho zisanzwe ibyo twita ko ari ibintu byoroshye bibanza ahubwo duhe kubihishurirwa rwose duhe kumenya uburemere nk'ubwo babibonagaho mwaha turinginze cyane dusabe mwami batarakwizera kugira ngo bahe kukwizera dusabe mwami abafite intege nkeya mwami batari kurira kubw'ibyaha byabo batari mwami kurushaho gusa nawe batari kubona yuko we munyamibabaro wamenye nimba ngo waduhaye wapfuye ukishyiraho ibyaha byacu ngo kugira ngo turusheho ngo kuvaho dukiranuka mwami bene data bacitse intege bacogoye turinginze cyane ngo wongere utuvugurure utwiyereke mwami tukureho tubeho tubone ubuzima buturuka kuri wowe urakoze mwami dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen.